Umva rero vitamine. Reka kumva ngo waje kunsura. Mbwira madamu agateka gatoki keza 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 keza. Ibiryo byiza biryoshye biryoshye. Wasanga yatetse ka gatoki nkunda. Utyo. Noneho hari ukuntu abiteka akavangavanga uturungo. Urumva? Agenda avangavanga ubuntu bw'ubupuwavuro, ubuntu bw'ubunyanya, ubuntu bw'ubuki bwose atundamo. Oya rwose mama Roho ndamwemera kuri iriya gahunda. Ariko ubu ntabwo arabihisha. Mama Roho! Karame. Wabambutse ibyo biryo. Ndaje yewe. Unyumvire ba bandi babariranye amasaha. Saa sita nizo abonye zo kuza kunkomangira. Kinjira. No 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 no. Kadunda we karitsiye mwayishe no munsi wajyana ikwirayidi. Karitsiye se ubwo nta handi uri kumva ariko twe twamaze kurya. Oh no. Uretse n'ibyo se wabaye ngo igendere hariya muri buri rugo rwa buri muntu. Uretse n'ibyo noneho njye nta biryo byambiriye kuko twe twamaze kurya. Oh shit. Mureke mbabwire rwose. Muzi ko kwasiteri igendamo abantu 30. Ibyo se si ibisanzwe. Kandi ngo Jimmy muri zato za pe. Ibyo se utabizi. Yesu we. Jimmy nyakundana na Muyango. Ese bitumariye. Shadibo nawe yinjiza menshi kuri Instagram. Turi abanyamakuru se. Yewe yizi ngo ejo bundi yasohoye indirimbo nshya. Njyewe se ni promoter. Ariko nanjye burya njya muri toilette rimwe ku munsi. Yesu we. Wagiye kwa muganga. Iki kintu kigumye hano nitwagikira. Shaka uburyo wijijisha werekane ko utashye. Noneho nacyo kiraza kigukurikiye. Erega n'ubundi Ruvenya usanze ngiye da. N'ubundi Kadunda agiye kumesa. Ushatse waza tukagenda. Apu nimba ari kumesa ndaguma hano ndamufasha. Nta kibazo guma aha ubwo uraza guhera ku makariso ya madamu. Aha afite ibiri natumesa. Nizere ko ubizi ko arawe yanduje ejo bundi avuye ku kintu. Yesu! Vitamine, genda twigende. Yewe. Uzi ibintu dukorera Ruvenya? Mukorera iki? Ihajya byo kuza kurya ibiryo nyine. Buriya vitamine D agiye gukora we. Agiye kugenda ahita agaruka. Ubundi nagaruka ni kuri butware. Mama Roho rwose. Komuti. Kadunda Ruvenya ibintu tuma. No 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 no. Reka niba bizane tubirye. Mama Roho. Oui. Pfa kuzana none twabigenza dute? Njye naciyemo ifoke ndisha intoki. Yesu we. Umva tujye hanze ntabwo twabirira aho badukubitira mu gafuka. Ubu sinaseka umusazi kuko narasaze ibiteke. No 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 no. No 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 no. Muri kino gihe mwebwe muri abasilamu. No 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 no. Reka mbashyire ibindi ndabona mwabimaze. Rekera ibyo ariko wowe ntabwo uzi ibyatubaye. Umva ibya mbere ubiriye wenyine, ibi byo ntabwo uryaho. Ibya mbere bibaye nko kubipa. Yesu! Kugira ngo ibi mbisige byarutwa nk'abasiga mwapfuye. No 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 no. Rowe ntabara. right here, man. Papa, ubundi nonse amezi angahe? Yes we. Yo, turabashimiye cyane kuba murebye iyi video. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe tukagukaraga agakoka.